Wagira ngo ni ikigega. Kandi ndananiwe, kandi ndumva nshaka no kwituma. Reka mbanze ndebe ko nta bantu bandeba. Kandi n'iri shyamba agira amahane. Reka mbanze njye kuri ahantu niherera, ariko hageze nk'umuntu wibira akajerekani rero. Acu twari twabuze amazi we, noneho mama uyu munsi arampenda. Ariko ntambonera shyira hehe amfashe yanyica we. Ke Nanjye nakabonye, nanjye nakabonye, yewe we. Ndayizamuye neza ra ngubu. Aze akajerekani kanjye kagiye he? Ye baba mawuze, umuntu unyiba akajerekani ka ubuse akajerekani kanjye kagiye he koko? Ye we, umva, umva se, umva, ni wowe, nta wundi ntwara umva ijerekani yanjye. Ntabwo ari wowe untwara Ijerekani yanjye. Ntabwo ari wowe untwara Ijerekani yanjye. Ntabwo ari wowe untwara Ijerekani yanjye njyewe, nta wundi muntu uri aha ngaha yima bitaraba nabi. Umva nkubwire. Umva, ijerekani Yewe yanjye niviriye njyewe. kuvoma none untwara akabido. Ijerekani yanjye bitara anyiba ijerekani. Mwemuretse mwite. Anyiba ijerekani. Nimwe mwamvuga nagura ishyamba cyangwa ni bimeze bite? Ni kino kigabo Reka cyagiye kunywa. Ariko Cyagiye umva kunywa. njyewe wigeze Cyagiye umbona kunyara. wabonye? Umva nicyo cyane kiriya kigabo nicyo Anyiba cyane. ijerekani. Oh, cyangwa. Nicyo cyane. Reka dadora anyiba ijerekani. Mwumva ninurutse mukaza no kuntera mu Twebwe ishyamba. njye ntabyo bintu wumva nabikora. Cyintwari cyantwari akabido. Cyantwari Wowe akabido. uri kubura Wanjye nuko ngiye kwihagarika hariya nawe Ishyamba ryanjye n'umusarane niko bababwiye mwebwe. Reka dada, ibi ngibi ni Ukumva bitarimo birananuka ahubwo. Ishyamba ryanjye ni toilette. Mu ijerekani yanjye njyewe. Mujye mumenya ko nta mpamvu zo gukwirakwiza umwanda ku Cyagatwaye gasozi. cyagutwaye Inturusu cyagutwaye zanjye mwakoze. kandi cyanahaneye cyanahaneye cyanahaneye. Iyi nturusu ntabwo ari uwuyivuna. Aya ngenda arengana rwose. Ntabwo ari uwo. Mwese ngenda Reba ahaneye none njyewe. Bivuze nganiye mu ishyamba nawe mvunira inturusu. Cyeka imirindi, cyeka ni imirindi y'amabyone niba wenda yabirimba ibiti byawe. Njyewe icyo Mu mbabwiye. ijerekani yanjye, mu ijerekani Reka njye yanjye, ku muyobozi cyangwa mbihanire bigire. mu ijerekani yanjye. Mbihanire cyangwa njye ku Njye muyobozi. ndashaka ijerekani yanjye, ibindi bize. Mwari mufite injerekani ebyiri se? Wapi unumva ukuntu byagenze sibyo? Nyine Yewe mwawe. navuye kuvoma noneho nivire kuvoma nika navuye kunda vuba ngo ndeka nari nkiri mu gahuru. Ugiye Banze wowe. mbanze njya ahantu nyine nawe Wowe wari uvuye urabyumva nawe kano kagabo karancu Nawe nereye mu ishyamba, nawe njye ntabwo nanemo njye ntabwo nanemo Reba, rwose dore dore ubu njye ntabwo nanemo imirindi y'amabyi yanjye urabona ikaba yafashe bino bikorwa byose umuntu byose w'umusirimu ikabihindura. Njye rwose ntabwo nanemo wa mugabo umva Ishyamba ni amakabido kanjye ni amakabido ntabwo Ntabwo nabikora rwose. None se mwese mwari muvuye kuvoma, mwari mwajyanye kuvoma se? Ntabwo Njyewe wari uvuye ntabwo Reka nze kanjye mwese ndabajyana mu.